ndagusuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza none turi kwa makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu iyi ni cmctv rwanda citizen media center tv ni umwanya tukugezaho amakuru amakuru yacu araza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo mazarenda yiturikije yapfana n'abaturage umunani ndaza kukubwira ko kandi akanama k'umuryango w'ubumwe bw'uburayi kageneye abakomando ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo inkunga ingana n'amafaranga miliyari makumyabiri n'esheshatu z'amafaranga y'u rwanda kimwe n'andi makuru yose nakubwiye ndaza kuyakubwira ku buryo burambuye mwibutse ko amakuru yacu turabanamo n'uruganda rw'isaro rukora akawunga keza akawunga gaseye neza akawunga gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe aka kawunga kahawe icyemezo cy'ubuziranenge ni n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda standard Board icyo wamenya cyo nuko mu maduka hirya no hino aka kawunga urakasanga niba wifuza kurangura rero gutanga komande mbese hari byo wifuza gusobanuza bahamagare kuri nimero zeru karindwi umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani cyangwa ubasange mu karere ka ruri ni mu murenge wa kisarureka nguhe ikaze ku buryo burambuye jya nitwa jean bosco abahisenga amakuru yacu tugiye kuyahera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo akanama k'umuryango w'ubumwe bw'uburayi kuri uyu wa makumyabiri nyakanga bibiri na makumyabiri na gatatu kemeye guha inkunga ingabo zo mu mutwe wa kabuhariwe wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo inkunga ifite agaciro ka miliyoni makumyabiri z'amayero zibarirwa mu mafaranga y'amanyarwanda miliyari makumyabiri n'esheshatu aka kanama kasobanuye ko iyi nkunga ye izashyirwa mu bikorwa n'ububirigi kagize kati uyu munsi akanama kemeje ubufasha bwa miliyoni makumyabiri z'amayero muri european peace facility yo gufasha burigade ya mirongo itatu n'imwe y'ubutabazi bwihuse ya FADC. iyi nkunga izashyirwa mu bikorwa n'ububirigi ubufasha uyu mutwe w'ingabo ukorera mu burasirazuba bwa kongo uzahabwa n’ubw’ibikoresho bya gisirikare bitica birimo ibyagenewe abakomando iby'ubutabazi n'imyambaro izifashishwa mu gutegura ibisasu bitegwa mu butaka imodoka ndetse na hadiyo aka kanama gasobanura kandi ko iyi nkunga izifashishwa mu kuvugurura ibiro by'izi ngabwo iyi nkunga iriyongera ku bufasha igisirikare cy'ububiri ubwacyo. gisanzwe giha ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo urimo kuziha n'imyitozo n'ubundi muri icyo gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo muri rucuru mazalendo yiturikije apfana n'abaturage umunani umurwanyi w'umutwe witwaje intwaro wa wazalendo uvuga ko urwanira abaturage muri teritwari ya masisi wa, na rucuru mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yiturikije ku mugoroba wo kuwa cumi n'icyenda nyakanga bibiri na gatatu yica abandi umunani bari bamuri hafi abandi benshi barakomereka ibiro ntaramakuru bya america associated press byatangaje ko aya makuru byayahamirijwe na guverineri wungirije w'inara ya kivuy'amajyaruguru ku rwego rwa gisivili isac kibira kuri uyu wa makumyabiri nyakanga bibiri gatatu uyu mugabo yasobanuye ko mazarendo yagaragaye afite iki gisasu bribyamenyekanye bitari byamenyekanye mbere ko aricyo ubwo yari ageze mu gasansire ka rubgesud muri gurupe ya tungo akiramwica muri ako kanya kica ndetse n'abandi bantu umunani uyu muyobozi yatangaje ko bikimara kuba ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango Afurika y'uburasirazuba zizwi nka ea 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 ubutabazi bw'ibanze bwakozwe n'ingabo za isita afurika ni komyuniti ziri muri ako gace ntabwo abagishyize aho mazarenda yagitoraguye bahise bamenyekana icyakozwe ngo cyabonetse aho umutwe witwaje intwaro utavuzwe izina waruye uherutse kwinjira ibi bironaramakuru kandi bisobanura ko ahaturikiye iki gisasu hari haherutse kubera imirwano ya wazarendo n'umutwe witwaje intwaro wa m makumyabiri bimaze igihe bihanganye ni gikomeje gufata indi nera hagati ya m makumyabiri ndetse na wazarendo muri ibi byumweru bishize bibiri muri republika iharanira demokarasiya kongo by'umwiariko ikibazo cy'umutekano muke muri Republika iharanira uh, demokarasi ya kongo ukomeje kuba ikibazo reka nkubwire ko ni amakuru ya CMC TV rwanda Citizen media Center tv amakuru tuba turi kumwe n'uruganda rw'isaro ni uruganda rukora akawunga keza akawunga gaseye neza cyane gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe icyo wamenya n'uko kamaze guhabwa icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge e, rwanda standard Board akarusho nuko ushobora kugasanga hirya no hino hatandukanye mu maduka yose atandukanye aka kawunga urakahasanga niba wifuza rero kurangura gutanga komande hari byinshi bifuza gusobanuza bahamagare kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu cumi na kane gatandatu cyangwa ubasange mu karere ka rurindo ni mu murenge wa kisaro geni nitwa jambo zikaba yisenga iyi CMC TV rwanda Citizen media Center TV ndagushimiye cyane